Yes, turabashimiye kuba mudukurikiye gatanu kuri gatanu hano kuri D9 Ministries TV and Radio Online. Tubahaye ikaze. Uyu munsi rero ni icyumweru kidasanzwe cyangwa se ni ikiganiro tubazaniye ikiganiro kidasanzwe. Ni ikiganiro tugiye kuzaya tubategurira uko Imana izagenda idufasha tukagenda dukomeza kubona abantu baza kubaganiriza ijambo ry'Imana. Ikiganiro cyacu twakihaye umutwe uvuga ngo ni hard talk debate ariko in scriptures cyangwa se ni ikiganiro mpaka aho kizajya dufasha kugira ngo dusobanukirwe ibyanditswe, dusobanukirwe Bibiliya icyo ari cyo. Reka dusenge. Mana, tuguhaye icyubahiro, turagushimiye kandi turaguhimbaje. Tuje imbere y'amaso yawe, turakunyinze kugira ngo twohereze umwuka w'ubwenge kandi dushoboze kugira ngo tubashe kumva, nitumara kumva twumvire, ndetse niba dusobanurira data tuze gusobanukirwa. Buri wese uri buwe akurikiye ikiganiro na buri wese uraba ari kukigiramo uruhare hano twicaye, data wera uze kumwohereza umwuka w'ubwenge kandi uze kurushaho kumuhishura kugira ngo natwe tubashe kwakira. Ndakunyinze kugira ngo ntaba ari twebwe ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru, tubisenze tubyizeye mu izina rya Yesu, amen. Ngiye nk'ibisanzwe rero nitwa Eddy Kefa, ni nge host w'iki kiganiro, ndi kumwe n'abashyitsi. Uyu munsi turaza kubana n'umukozi w'Imana Alex karibu. Murakoze cyane. Yes. Turi kumwe n'undi mutumirwa kandi nawe w'ingenzi n'urubyiruko, n'umukozi w'Imana mu buryo butandukanye, n'umwe mu bayobozi b'itsinda cyangwa se b'umuryango utari muto witwa Change Generation. Ari kumwe nawe natwe hano kugira ngo yaze kudufasha kungana ibitekerezo kuri topic dufite uyu munsi. Karibu JP. Murakoze cyane. Yes. Abo nibo bashyitsi rero nibo bagiye kudufasha kumva topic y'uyu munsi. Ndagira ngo nyibabwire hanyuma nze kubasobanurira utuntu duke kuri muri introduction y'ikiganiro tugiye kugirana nabo. Topic yacu iravuga ngo ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana, ni ijambo ry'Imana. Ndagira ngo rero gatoya ngaruke ku mateka y'Bibiliya ku bantu batari basanzwe bayazi. Ndagira ngo mbabwire impine y'amateka ya Bibiliya cyangwa se igitabo cya Bibiliya. Ni igitabo cyanditswe mu ndimi ebyiri z'ingenzi, igitabo cyanditswe mu rurimi rw'Igiheburayo n'urundi rurimi rwitwa ngo ni Arameya. Bibiliya igizwe rero n'ibice bibiri by'ingenzi, aribyo bagiye bita ngo ni igice cy'isezerano rya kera n'igice cy'isezerano rishya, kigiye kirimo ibitabo bitandukanye. Ndagira ngo rero mbabwire no ku moko makeya y'ibitabo aboneka muri Bibiliya bitewe n'uko abahanga babivuga. Bibiliya igizwe n'ibitabo hafi 64. Amoko yabyo y'ibi bitabo mu isezerano rya kera, abahanga bavuga ko ibitabo bitanu bya Mose byitwa Pentateuch. Kuva kuri Yosuwa kugera kuri Esiteri ngo ni ibitabo by'amateka ya Bibiri yabayeho, abantu benshi bajya bakunda gusoma ari amateka yabayeho. Kuva kuri Yobu kugera ku ndirimbo za Salomo ni ibitabo by'ibisigo byandikishijwe ubwenge. Naho kuva kuri Yesaya kugera kuri Malaki ni ibitabo by'abahanuzi bagabanyijwe mu bice bibiri, nabyo bikaba abahanuzi bakuru n'abahanuzi bato. Amoko y'ibitabo rero byitwa iby'isezerano rishya, nabyo ni ibitabo, habanza ibitabo by'amavanjiri aho duhera kuri Matayo kugera kuri Yohana, tugakomeza agace n'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyanditswe n'abantu bagiye batandukanye. Nyuma yaho hakurikiyeho inzandiko z'uwitwa Pawulo. Nyuma ya Pawulo rero dusoreza ku gitabo, haca n'igitabo cy'Abaheburayo hatigeze hamenyekana wacyanditse, hakaza no gucamo nyuma rero Bibiliya isoza hakaza kubaho igitabo cy'ibyahishuwe cyanditswe n'intumwa Yohana ku kirwa cy'Ipatimo. So rero ndaza gusaba abantu bagabo baze kudufasha gusobanukirwa. Ndahera kuri JP aragenda dusobanurira. Ese ubundi JP ndagira ngo tubwire, ese ubundi wowe ijambo ry'Imana, ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana cyangwa se ubyumva ute iyo umuntu avuze ngo Bibiliya ijambo ry'Imana? Wowe ubyumva ute cyangwa se umuntu akubajije guri ikibazo nk'icyo ngicyo wamusubiza gute? Murakoze cyane. Wenda ni ikibazo abantu bakunze kwibaza, bashobora no kwibaza ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana koko? Kuko hari amabibiri atandukanye, hari intagatifu, hakaba ari ijambo ry'Imana Bibiliya yera, hari n'amabibiri agenda asohoka ari menshi, ndetse n'amaverisiyo menshi ya Bibiliya. Ariko nyine umuntu abantu akunda kwibaza ati se kubera iki hano mu ntagatifu bavuga gutya ahandi bakavuga gutya, bakibaza ko wenda ryaba ryisubiramo cyangwa se ryivuguruza, kandi ijambo ry'Imana ubundi ntabwo ryivuguruza. Imana ntabwo ishobora kwivuguruza mu byivuga.
rero niyo mpamvu wenda abantu bibaza icyo kibazo. Rero iyo umuntu ashobora kukubaza gutyo akakubaza ati se Bibiliya ni ijambo ry'Imana koko, ushobora kumubwira ati ni ijambo ry'Imana ariko nawe afite facts zivuga ko rishobora kuba atari ijambo ry'Imana kuko ryivuguruza, kuko muri ntagatifu bavuga gutya, muri yera bakavuga gutya, cyangwa se muri ntagatifu hari ibitabo runaka birimo muri Bibiliya yera isanzwe ibyo bitabo bitarimo. Nabo bakibaza se kubera iki niba ijambo ry'Imana kubera iki ibyo bitabo byo bitaba biri muri hombi. So rero ngiye navuga ko ijambo ry'Imana ari interpretation, umuntu aha ibyo byanditswe biri muri ibyo bitabo. So rero ijambo ry'Imana ngewe biri beyond y'ibyanditswe, biri beyond no kuvuga biri hejuru y'ibyanditswe. Byaranditswe muri ntagatifu, byaranditswe mu zindi Bibiliya, ni interpretation umuntu akura muri izo Bibiliya zose. So hari interpretation mbi rero, hakana interpretation navuga ko ari ryo jambo ry'Imana koko. Yes, ni JP yararimo dusobanurira ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana koko. Ariko turi kumwe n'umukozi w'Imana Alex, ni umwe mu bantu bakuze cyane mu ijambo ry'Imana, reka mbivuge gutyo kubera ko araza kugenda dusobanura ibintu akurikije ubumenyi cyangwa se anakurikije experience yiwe n'urugendo rwe mu gakiza amaze mu iminsi itari mikeya cyane. Alex, karibu, ndagira ngo noneho nawe utuganire. Amaje kutubwira ko kuri we nk'urubyiruko cyangwa se nk'umuntu ukiri muto w'umusore, Bibiliya ijambo ry'Imana we yamaje gusobanukirwa neza, yamaje kumva ko Bibiliya atari byanditswe gusa, ahubwo ni interpretation ushyira kuri bya byanditswe, kubera ko nkuko twabibonye mu mateka hano y'icyegeranyo twigeze gushyira mu mpine, bigaragaza ko biriya bitabo byagiye byandikwa bitewe n'ibihe abantu bagendaga bacamo, cyane cyane ku bwoko bw'Abayuda, reka muboreshe gutyo, ku bwoko bw'Abayuda cyangwa se abuzukuru ba Abrahamu. So ndagira ngo rero uze kudufasha nawe gusobanukirwa ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana koko, ufite uko nawe byumva, ndagira ngo usobanurire abantu wenda ubishyize mu buryo burambuye. Murakoze cyane. Wenda nk'uko wabivuze, nitwa Alex Badega Ndori, ayo se n'amazina yanjye biterwa n'ukuntu nzi, ushobora kunyita rimwe muri ayo ngayo. Nkaba nyoboye umuryango witwa Charity Ministries, umuryango w'ivugabutumwa, tuvuga ubutumwa mu buryo butandukanye, ariko cyane cyane icyo twibandaho ni ukushaka cyane cyane kubaka itorero, mu kumenya imikorere y'itorero ushingiye ku migenzereze y'intumwa, uko intumwa mu gihe cya mbere nyuma ya Yesu uko babigenzaga. So cyane cyane naho ngaho ni umumugaro wacu. Ariko nkurikije ikibazo umbajije kijyanye na Bibiliya, iki kibazo maze kucyumva inshuro nyinshi cyane, abantu bibaza se Bibiliya koko ni ijambo ry'Imana. Abantu abanyabwenge cyangwa se n'abandi bashakashatsi n'abantu basanzwe, bitewe n'impamvu runaka zabo bwite, bitewe n'ibyo bagenda babona cyangwa se ibyo bagenda bumva, bamwe babibaza mu buryo bwo gushidikanya, bakabaza se koko Bibiliya ni ijambo ry'Imana, niba Bibiliya ijambo ry'Imana kuki ibi n'ibi, bafite ibyo bibaza. Abandi bakavuga ati Bibiliya se koko ni ijambo ry'Imana, iyo mudusomye ko twumva iki n'iki. So hari impamvu zitandukanye zituma abantu bibaza ikibazo nk'icyo ngicyo. Ariko dusubiye ku kibazo nyamukuru, bibaje ngo Bibiliya koko ni ijambo ry'Imana, nanjye mpita niba nshaka kukubaza mbere yuko ngusubiza ngo se ubundi ijambo ry'Imana ni iki. Kuko iyo ngo Bibiliya ni ijambo ry'Imana, ubundi ijambo ry'umuntu cyangwa se ry'Imana ni iki? Kuko ukeneye kubanza kumenya ijambo ry'Imana icyo rivuze mbere yuko unaranza no kubitekereza mu rwego rwa Bibiliya. Ikibazo ushobora kwibaza se ubundi Bibiliya ni iki, mbere yuko wibaza ati Bibiliya ni ijambo ry'Imana, ugomba kwibaza ijambo ry'Imana ni iki. Icya kabiri, Bibiliya yo ubwayo ni iki, kugira ngo numara kusobanukirwa ibintu ibyo ko ari bibiri, biragufasha kumenya icyo urimo kushaka kumenya, biraguha umucyo nyawo. So rero wenda kampere kuri iryo jambo Bibiliya, ubundi Bibiliya ni iki? Bibiliya ubwo twavuga ngo Bibiliya ni ijambo ry'Imana cyangwa se ntabwo ari ijambo ry'Imana, tubanze tumenye iryo jambo Bibiliya byo bivuze iki, bishatse kuvuga iki.
Bibiliya ni ijambo ry'ikigiriki ryakomotse mu kigiriki ryitwa biblos. Biblos ni ijambo basanzwe bakoresha na mbere y'uko ibyanditswe byera bibaho. Ni nk'uko habaho amagambo asanzwe akoreshwa ariko wenda atari muri context y'icyo abantu bashatse kuvuga cyangwa se mu cyerekezo runaka, n'ubu nyuma kikazashyirwa muri icyo cyerekezo. Rero Bibiliya iryo jambo biblos bari basanzwe barikoresha ariko bashatse gusobanura ikintu cyitwa umuzingo ukozwe mu byatsi byo mu bishanga, nibagiye ukuntu babyita mu Kinyarwanda, urufunzo bikoze mu rufunzo bakabihuza barangiza bakabikoramo ikintu cy'igitabo. Rero ni ibitabo bari basanzwe bandika, kavuga niba igitabo gisanzwe wandika ushaka kwandika wenda ku mateka runaka cyangwa se ku nyigisho runaka cyangwa se kuri note zawe ushaka kwiyandika ku bintu byawe bwite ushaka kwandika, so wandikaga kuri iyo muzingo. So icyo kintu rero kikitwa biblos. Rero igihe bari barimo kwandika Bibiliya bayanditse kuri ibyo bintu n'ubundi, so bisigara byitwa biblos nk'imizingo, ariko aho byari bitandukaniye ni ku kindi kintu buvuge gitandukanye na biblos. Iyo hari ibintu bitatu wenda twavuga. Ikintu cya mbere twavuga Bibiliya, icya kabiri twavuga ibyanditswe, icya kabiri twavuga ijambo. Ibyo bintu bitatu biratandukanye. Iyo tuvuze Bibiliya tuba tuvuga igitabo, tuba tuvuga cyangwa se ibitabo. Ushobora kubyita igitabo cyangwa se ibitabo. Biblos ntabwo bivuze Bibiliya inkingi dusoma gusa. Na dictionary ishobora kwitwa biblos. N'igitabo twiga mu mashuri asanzwe cya textbook gishobora kwitwa biblos. Ariko aho bitandukanira iyo bigeze kuri Bibiliya niko bongeraho ijambo yera cyangwa Holy Bible. Bivuze ngo ni igitabo noneho gitagatifu cyangwa se igitabo cyera kirimo amagambo yera yavuzwe n'Imana. So aho ngaho niho ubona ko hari itandukaniro, niho bizamo itandukaniro iyo bigeze kuri Bibiliya yacu. Nuko ari igitabo cyanditswemo amagambo yera yaturutse ku Mana, niyo mpamvu cyitwa Bibiliya yera, bigatandukanywa na Bibiliya zindi cyangwa se ibindi bitabo kambivuga muri ubwo buryo na biblos zindi. Nuko bavuga ngo biblos dictionary ni biblos ariko itandukanye na Bibiliya. So rero ikindi kintu twavuga wenda cya gatatu navuze cya kabiri navuze scripture cyangwa se ibyanditswe. So ibyanditswe rero nabyo biratandukanye. Hari ibyanditswe bisanzwe n'iryo jambo ibyanditswe ryari risanzwe rikoreshwa ni ijambo ryitwa graphe mu Kigiriki. Ijambo graphe mu Kigiriki ni ijambo rivuze ibyanditswe ibyo ari byo cyangwa se document, any writing, ni ikintu cyitwa graphe. Now rero iyo bigeze no kuri Bibiliya iyo ushatse kuvuga ibyanditswe wongeraho ijambo byera, ibyanditswe byera. Ibyo bikagaragaza ko ibi byanditswe noneho bitandukanye n'izindi documents zose ubona, n'izindi graphe zose ushobora kuba wasoma, ni ibyanditswe byera. So Holy Scriptures. Now aho ngaho niho tuba turimo. Iyo uvuze Holy Scriptures, niyo uvuze Scriptures gusa ni ibintu bitandukanye. Iyo uvuze Scriptures gusa ushobora kuba ibintu byanditswe byose n'ibyo yanditse muri kamere yawe nabyo ni ibyanditswe kuko wabyanditse. So graphe rero ishobora kuba ari ibyanditswe byera cyangwa se ibisanzwe. Hakaba n'iryo jambo rya gatatu navuze ryitwa word. Iryo jambo ririmo ibice bibiri naryo. Harimo ijambo ryitwa logos, hakaba n'irindi jambo ryitwa rema. Iri jambo ryitwa logos wenda kabwire kuri rema, ijambo ryitwa rema ni ijambo rivuze utterance cyangwa se kuvuga, nk'uko turimo kuvuga ibintu turimo kuvuga ubu ngubu ni rema, ni amagambo avuzwe. Ibyo ni amagambo yacu turimo kuvuga rema, amagambo tuvuze. So ayo magambo rero atandukanye n'ijambo twita abagira iki bita logos. Logos itandukanyeho gatoya na rema, kuko logos ivuze ni ijambo ry'Ikigiriki rivuga logic, dukuramo ijambo ry'icyongereza ryitwa logic cyangwa se reason, igitekerezo, cyangwa se idea, cyangwa se plan.
so ni ukuvuga ngo ibintu aho bihurira bisa naho bigiye guhurira iyo umuntu avuze ikintu avuga ikintu yabanje gutekereza avuga ikintu kiri muri logique indani muri we muri idea muri plan ye n'icyo avuga so hari ibintu rero bitandukanye iyo tujya kuvuga ku ijambo ry'Imana turimo kuvuga ibintu bitandukanye now muri logos rero iyo tuvuga logos niho hazira nuko usanga abanditsi babiri translatinga logos nka jambo w'Imana ari we Kristo nico Yohana akoresha muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere uhiye ku murongo mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana iryo jambo akoresha ijambo niryo mu kigihe cyita logos nuko avuga ngo mbere na mbere hariho logos yahoranye n'Imana kandi logos yari Imana. So what does that mean? Bivuze iki? Bivuze ko nunda gafata nk'urugero rusanzwe burya wowe n'igitekerezo cyawe ntabwo gutandukana n'igitekerezo cyawe wowe n'igitekerezo cyawe muri umwe wowe na ide yawe n'umwe is you and your idea nukuvuga n'icyo mu mpamvu Yohana abisobanura akavuga ngo mbere na mbere hariho logos hariho reason hariho logic iyo logic rero niyo yahindutse umuntu niyo yambaye umubiri iraza ibana natwe ku isi so ubundi iyo tuvuga rero Bibiliya ni ijambo ry'Imana tugomba kumenya kwitandukanya n'ubwo buryo butatu icyo ushaka kuvuga ni icyo ushaka kuvuga Roma urashaka kuvuga Holy Scriptures urashaka kuvuga ese ni Biblos urimo kuvuga iki so you have to differentiate ariko gihe cyo nshaka kuvuga niki iyo unshatse kubishyira mu buryo nyabwo bwumvikana nuko Bibiliya ituvuze Bibiliya ntabwo tuba kuvuga ijambo ry'Imana Bibiliya ntabwo ari ijambo ry'Imana ahubwo Bibiliya ubwayo Biblos irimo ijambo ry'Imana irimo iby'Imana yavuze irimo rema iby'Imana yavuze birandikwa ariko Bibiliya nayo ntabwo containinga Kristo logos ahubwo logos iri inyuma niyo ibakinga bya bindi byavuzwe rema kuko is the idea of the spoken ni igitekerezo cy'ibyavuzwe logos niwe kandi bivuga ngo byose niwe wabiremye kandi byaremwe kubera we so it's the idea that created ni igitekerezo the logos the logic of God that created everything it's the one that is behind ni iri inyuma y'ibyaremwe byose so rero iyo tuvuga ijambo ry'Imana adushatse kuvuga ijambo ry'Imana ni iki ijambo ry'Imana ni Kristo kuko Kristo niwe jambo ry'Imana ukurikije Yohana 1:1 niwe jambo ry'Imana ariko iyo uvuze ngo Bibiliya ni ijambo ry'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana uburi kuvanga ibintu kuko Bibiliya ni igitabo cyanditswemo amagambo yavuzwe n'Imana Imana yavuze ibivugiye mu bahanuzi abahanuzi biravuga ngo nta cyanditswe na kimwe kitahumetswe n'Imana so Imana yahumekeye abakozi bayo b'abahanuzi ibyo yababwiye as rema amagambo bakiriye they wrote it down babyandika hasi bihinduka scriptures so ibyanditswe ni scriptures ariko ibyo bumvise ni rema aho iyo rema yavuye ni muri logos sinzi niba byumvikana so logos the logic of God the idea of God igitekerezo cy'Imana ariyo logos ariyo reason ariyo imitekerezo y'Imana ariyo Mana yaravuze ibyo ivuze abahanuzi barabyumva babyumvise babyandika mu byanditswe byera bamaze kubyandika mu byanditswe byera tubona Bibiliya so Bibiliya ni rizita zibyavuye ku Mana so ndumva ko byibahuza bahanuzi bumvise dufite Bibiliya uyu munsi zimaje kugera ku bantu benshi cyane n'ibiyazamoko 3 reka nkoreshe gutyo kuko hari n'izindi zitandukanye zizasohotse ariko zitageze ku bantu bose wenda ndaza kwifashisha ingero za Bibiliya 3 ndaza guhera kuri JP agira icyo azingira we uko abyumva hari yitwa Bibiliya ntagatifu Bibiliya ntagatifu itandukanye n'izindi Bibiliya turabyemeranya twese hakaba icyo bita Bibiliya yera niyo nakwita nk'ahariyo
ifite abantu benshi hakabaho n'indi bibiliya yitwa ngo ni ubuhinduzi bw'isi nshya iyo ngenzaza okay ntabwo ndi bumeshane itorero rikoresha kugira ngo tumenye kugira ngo birusheho kuba byiza ariko iriho nayo yitwa ngo bibiliya ubuhinduzi bw'isi nshya niba ubuhinduzi bw'isi nayo ifitwe n'abantu benshi bitewe n'uko zitangirwa n'ubuntu ubwo ngunda bari kunyumva cyane bari kwita banasobanukirwa bene nyirizo bibiliya ndagira ngo utubwire ubundi iyo bafashe bibiliya yera ugasanga harimo ibintu bimwe na bimwe tudashobora kubona muri bibiliya ntagatifu cyangwa se ukumva amagambo amwe namwe muri bibiliya yera ataboneka muri bibiliya ntagatifu muri make azimije muri bibiliya yera ariko muri bibiliya ntagatifu asa nk'atazimije cyane bivuze iki kuri wowe murakoze cyane kuri icyo kibazo ni ikibazo gisa nkaho gikomeye kuko kigiye kureba abantu bamwe abo nyine bakoresha bibiliya ntagatifu ariko baraza kunyihanganira niba bonza kusa nkaho nsitaraho ariko ngiye kubivuga nkanjye nka Jean Paul nk'umuntu uko mbyumva uko Imana ibinyereka uko Imana ibinyoboramo so rero ngiye ukuntu mbitekereza nuko bibiliya ntagatifu ni bibiliya nyine ni bibiliya kandi hari nkuko umugenzi wanjye yabivuze harimo ijambo ry'Imana koko rirahari urishatse kandi uraribona sibyo ikintu ikiza ahubwo nakundira ntagatifu nuko isobanura ibintu neza irabisobanura neza mu kinyarwanda cyimbitse kuko abantu basa nkaho bayisobanuye mu kinyarwanda bari bumvaga neza amagambo avuye wenda mu zindi bibiliya zindi mu zindi ndimi babasha wenda sinzi aho wenda araza kudufasha mugenzi wanjye ahandi mva ari mu kigiriki yavuye bayizana muri bibiliya ntagatifu nyine ko yatuyibona so rero umuntu wayisobanuye biragaragara ko yari azi ikinyarwanda koko kandi yari azi no gusobanura amagambo kuko hari ibintu amakosa ajya agaragara muri bibiliya bajya bahindura bavanye mu zindi ndimi bigasa nkaho bitakaza navuga igitekerezo cy'Imana nk'uko mugenzi wanjye yabivuze kuko ijambo ry'Imana ni igitekerezo ni ya logic y'Imana abantu baba bashaka kugira ngo abantu bamenye so iyo bitranslate cyangwa se iyo bisobanuye nabi bisa nkaho utandukiriye kuri rya jambo ry'Imana so rero bibiliya ntagatifu irimo amagambo afite navuga ubuhanga bwinshi afite nuko asobanuye neza kurusha na bibiliya yera dukoresha cyangwa se izindi wenda ndabizi ko hari abantu batabyumva kimwe ariko ugiye nuko abantu badakunze no gusoma neza bibiliya ntagatifu akenshi usanga ari abapadiri baba bazifite hari imbere so bakatubwira ariko ntabwo ngira ngo na bene data nyine bazikoresha ntabwo bazikoresha cyane ariko yaba bazikoreshaga cyane bamenye ibyo ndi kuvuga so rero ni ukuvuga ngo bibiliya ntagatifu ifite ijambo ry'Imana muri ryo wenda ikibazo ngarutse ku kibazo bambajije se kubera iki tutabona ibitabo muri ntagatifu hari ibyo tutabona muri yera nibaza ko ni impamvu zigeze nko muri ebyiri bibiliya ntagatifu ifite amateka ajyanye wenda na Kiliziya Gatolika so rero Kiliziya Gatolika nayo ifite amateka yayo ifite uburyo yavutse igihe yavukiye ifite n'ibyo yaciyemo so rero umuntu wagiye amateka y'abakatolike cyangwa se ya Kiliziya Gatolika ni ukuvuga ngo yose barayafashe bayahuriza muri ntagatifu sinzi ko nabivuga wenda nkuko wavuga u Rwanda wenda ushaka kuvuga amateka yawe ugahita ufata wenda n'amateka y'u Rwanda ukabishyira mu gitabo kimwe kandi ushaka kuvuga iki ubuzima bwawe noneho ugashaka gufata n'aya mateka y'u Rwanda yose ukayashyira mu gitabo ariko wowe icyo washakaga gukora washaka kwandika igitabo ariko ushaka kuvuga ubuzima bwawe wewe wenyine noneho ugafata n'aya mateka kuko uri umunyarwanda ugafata n'aya mateka yo mu Rwanda ukayashyira mu gitabo kimwe urumva ko harimo ibintu byinshi cyane muri icyo gitabo abantu rero bashobora kuzasoma icyo gitabo ariko ntibamenye neza igitekerezo cyawe sinzi ko ntibamenye neza igitekerezo cyawe cyo bashaka kugira ngo ubwire abantu wowe bashaka kuvuga ubuzima bwawe ariko mu gitabo cyawe harimo n'amateka y'ibindi bintu
so rero muri ntagatifu ni nk'uko ibintu byagenze ni ukuvuga ngo amateka ya Kiliziya Gatolika n'amateka nako n'ibyanditswe byera byose biri mu gitabo kimwe. So ni ukuvuga ngo rero naho ngaho bitandukanira, ni ukuvuga ngo hari ibyo ngibyo nyine baciyemo cyangwa se harimo intambara, ngira ngo murabizi hari igitabo cyitwa bene Makabe, harimo n'ibindi bitabo bya Tobiya n'ibindi byose ariko tudashobora gusanga muri yera. So rero igituma nari mbivuze gutyo ni uko igitekerezo cy'Imana ni ukuvuga ngo kiba navuga iyo ufashe ibyo bitabo byose ukabisoma ushobora kutumva neza igitekerezo cy'Imana. So nibaza rero abantu bafashe ibitabo bashyira muri yera bagiye babifata kugira ngo bakomezanye cya gitekerezo cy'Imana ari ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo ibintu byose Imana yavuze ariko bifite igitekerezo kimwe, bitavanze wenda n'ibitekerezo by'abandi bantu cyangwa se izindi histoire z'abandi bantu biterekeranye n'iby'Imana. Sinzi uko niba muri kubyumva. So rero niyo difference ihari. So muri yera haboneka ibitabo bikeya kuko nibyo bitabo bisa nkaho bihuje n'igitekerezo cy'Imana aricyo jambo ry'Imana nyine ariwe Kristo. Ngira ngo bitworohere gute kuza gutandukanya ibitekerezo n'amateka ya Kiliziya Gatolika? Reka nyembere irariste ku bintu byohera abantu gutandukanya dute amateka ya Kiliziya Gatolika muri Bibiliya ntagatifu n'iki jambo ry'Imana cyangwa se n'icyo scriptures yahoze avuga, ibyanditswe byera, twongereho byera kugira ngo abantu barushe kubyumva, ibyanditswe byera byavanzwe n'ayo mateka abantu barushe bitworohere bite kugira ngo tubasha kubigira mu buzima bwacu kandi yumva bivangavanze gutyo? Dukoresha ubuhe buryo? Okay, sinakubwira ngo bakoresha uburyo bumwe cyangwa ubundi, gusa igihari nuko wasoma icyo gitabo nyine. None sinakubwira gute ngo urakoresha ubwo buryo bundi. Nshobora kuba confused kuko amateka n'ibyanditswe byose byashyizwe hamwe. Nuvuga ngo ni nko kuvuga ngo ufashe umuceri n'umucanga urabivanze. Ndaza kuba confused, ndaza kwisanga naratunze amateka naritiranya n'ibyanditswe cyangwa se ibyanditswe mbitiranya n'amateka. Okay, murakoze cyane. Wenda kugira ngo byumvikane neza reka tubanze tujye mu mateka neza wenda ya Kiliziya Gatolika. Kiliziya Gatolika, okay, wenda sindi for cyane ku mateka ya Kiliziya Gatolika cyangwa se ku mateka y'itorero muri rusange, ariko nzi ko habaye Kiliziya Gatolika ariyo yinjiye mu Bukristo. Ni ukuvuga ngo niho abantu batangiye kwitabira ibintu by'abakristo cyane. Ni ukuvuga ngo ni itorero rya Roma ryatangije iyo muvuma niko navuga y'Ubukristo, biza kuba Kiliziya Gatolika gutyo. So rero ni ukuvuga ngo Kiliziya Gatolika ibaho yari ifite imihango n'ibyikurikiza, ku buryo byagezeho nyine abantu bose bitwa abakristo. Bisa nkaho abantu bose bari abakristo bitabaye ko bitavuze ko abantu bose bazi ubukristo cyari cyo. Uri kubyumva? Ni ukuvuga abantu bose byabaye nka muvuma kwitwa umukristo ni gukora ibi n'ibi. So bisa nkaho bibaye imihango cyane kurusha uko byaba ari ubukristo. Abantu bose binjira mu bukristo ariko batazi icyo ubukristo bivuze. So rero wenda ubwo nibwo buryo wenda bwanagufasha nuko ukubanza gusubiza amaso inyuma ukareba ubukristo icyari cyo, hanyuma mbere yuko uza kwinterpreta neza ibiri muri Bibiliya ntagatifu. Yego, urakoze cyane. Ndaza kugaruka kuri Alex tubashe kumva ubusobanuro umuvandimwe Jean Paul amaje kuduha ku bijyanye we nuko abyumva. Twamaje kubona ko Bibiliya ari ibyanditswe cyangwa se icyo twita Bibiliya ubundi ni ibintu byose bibumbiwe hamwe byanditswe mu kintu kimwe, ariko tutarashyiraho yera cyangwa se tutarabiha isura n'inyito, biragumaza kuba ibyanditswe biri aho tu. Ariko
ariko nibijyaho yera cyangwa se hakaza kujyamo bikaza kuba byera biraza kuba atari ibintu bisanzwe ahubwo ari ibintu bitarukajwe n'ibindi bisanzwe. Nk'uko ikibazo nemaje nawe nakikubaza ntacyo bitwaye kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'abantu badukurikiye bazarushaho gusobanukirwa. Turi kubona Bibiliya zimeze gutya, Bibiliya zijyana n'amadini n'amatorero, nubwo ngo idini kuko ryutse ryitwa gutya turi we rishinze ku rutare riraza kuzana Bibiliya gize gute imeze nkaho ishimangiriwe rishinzwe ku rutare, indi nayo niza ikubaka amateka iraza kuzana Bibiliya yubatse mu mateka. Tuze gutandukanya gute ibyanditswe byera by'ukuri n'ibyanditswe byera bivanze n'amateka? Murakoze cyane. Nkurikije kuri icyo kibazo, urebye ikibazo gikomeye cyane itorero ryagize uhereye nko mu kinyejana cya kane kuzamuka, ubona ko ikibazo cyagiye kihaba nuko habayeho abantu bagiye bazamuka ariko hakaba ari ikintu cyitwa gutandukira, nabyita nko gutandukira. Ariko ubundi no mu bintu dukora mu mirimo y'Imana dukora twebwe muri minisiteri yacu ahanini cyane nk'uko nabivuze ni ukongera kubidiscoveringa, kongera kuvumbura imikorere y'intumwa. Intumwa zakoraga gute, zigishaga iki n'iki. Minisiteri yacu iri apostolique cyane, so ni kugira ngo turebe ese intumwa dusubira mu kinyejana cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu kugira ngo turebe intumwa zabayeho gute, zigishaga ibiki exactly. Kuko nyuma yaho mu kinyejana byagiye biza hagiye hazamo ibintu byo kuvangavanga. So niyo mpamvu usanga nk'ubu urugero ubona tufate nk'urugero ibintu twumva ngo Kiliziya Gatolika cyangwa se Anglikani cyangwa se dini cyangwa se Pentecote byose ibyo bintu by'amadini cyangwa se ntabwo byahoze mu gihe cy'intumwa, ntabwo byari bihari. Hariho Christianism, hariho Kristo, hariho gushaka kumenya Kristo, nibyo bintu byari bihari. Ariko nyuma bitewe n'abantu bagendaga bazamuka bafite wenda nk'akantu bavumbuye cyangwa se bamenye cyangwa se runaka bashaka gushyiraho gushimangira cyane, ugasanga hagiye habaho ibyo bintu by'inyito z'amadini runaka bitewe n'uko hari abantu bahisemo kugenda gutyo. So ariko icyo navuga wenda kuri Bibiliya muri rusange, Bibiliya hariho ikintu bita canonization. Canonization ni ibintu bikorwa byagiye bikorwa byo kugira ngo habeho guhitamo ibitabo, ni ibihe bitabo bigomba kuba muri Bibiliya. Muri icyo gihe cya canonization cyo gutoranya ni ibihe bitabo, kuko hari ibitabo 39 by'isezerano rya kera, ibyo ngibyo bitagirwagaho impaka. Ibyo ni ibitabo biri mu isezerano rya kera by'Abayuda bari basanzwe bakoresha. Ibyo nta muntu n'umwe wigeze abijyaho impaka kuko byari bisanzwe bihari. So ikintu cyabaye impaka zaziye rero mu guhitamo ibitabo byabayeho nyuma ya Kristo. Harimo amavanjiri, harimo inzandiko za Paulo n'abandi bagiye bandika, guhitamo ni ibihe bitabo biri bujye muri bishyirwe hamwe bikitwa ko ari ibyanditswe byera, bikitwa ibyanditswe byera bisezerano rishya n'isezerano rishya. Hariho abantu benshi batangiye banditse muri icyo gihe na mbere y'uko Yesu agenda cyangwa saza, hariho abantu banditse nyuma ya Bamaraki, hari abandi bagiye bandika nyuma ya Bamaraki, hari abandi bagiye bandika, nubwo byitwa ko byari igihe cyo guceceka kitafite amateka cyane, ariko hariho abantu bake bagendaga bandika. So ariko mu gihe Yesu mu gihe cyo guhitamo ibitabo bigomba gushyirwa muri Bibiliya, ibyo ni ibintu byagiye bibaho mu ruhererekane. Rero tutavuga ngo ni specific season igihe kinini runaka, ariko byagiye habaho abantu batoranya ibitabo 4, 5, 6, 10 bakagenda bihuye, ariko nyuma y'igihe bikazemezwa bigashyirwa hamwe. So muri rero muri mbere ya 1500 mu gihe cya Reformation, mbere ya Reformation hariho impaka zazimo kugibwa, harimo kuko icyo gihe hari Gatolika niba risaga naho uyoboye. So hari ibitabo yari yaragiye ishyiramo, harimo ibyo bitabo bavuze bya Makabe, bamwe na Siraki bagiye bashyiramo. So bari barabikanizinze.
so Bibiliya ntagatifu rero n'uburyo yanditsemo hari ibitabo bimwe byabaye translated bitavuye muri original Greek ahubwo byavuye muri Latin ni ukuvuga ngo mu Kilatini ni ukuvuga ngo bafashe ibitabo byavuye mu Kigiriki babyinterpretinga muza bagibishyira mu Kilatini bagikubabikura mu Kilatini babishyira mu Kinyarwanda so hakabaho na Bibiliya abana dufata nk'Ibibiliya z'icyongereza n'abana dufata na King James yabaye translated direct from Greek direct muri Greek iva muri Greek bayishyira mu ntuzo rero mu isezerano rya kera burya naryo ryaje kubanza gusemurwa bishyirwa mu Kigiriki nubwo ryari ryanditswe mu Giheburayo byaranje gushyirwa mu Kigiriki aricyo bajya bita Pentateuch cyangwa Septuagints nizo Greek translated ya Old Testament isezerano rya kera so mu guhindura rero guhindura interpreting translating indimi niho usanga wenda haramo itandukaniro n'ubu ngubu nicyo kibazo dusanga tuba dufite no guhindura mu ndimi dusanga dufite ama translations atandukanye tukagira Bibiliya yera tukagira Bibiliya ntagatifu tukagira Bibiliya ijambo ry'Imana ni language n'indimi bitewe n'icyorohereza abantu gusobanukirwa ibyanditswe muri Bibiliya abantu bagasemura ibintu kugira ngo abantu babyumve neza ariko iyo ushaka gusobanukirwa neza ijambo ry'Imana ushaka kubyumva neza ni byiza kusubira muri original Greek kugira ngo umenye mu Kigiriki bivuga gute iri jambo rivuga gute mu Kigiriki kuko ni mu ryabaye direct translated cyangwa se mu cyangwa n'isezerano rishya kwisezerano cyo ryanditswe direct mu Kigiriki so iyo rero urimo gusoma ibyanditswe ni byiza kusubira muri original Greek abagiriki babivuga gute niho ugasobanura iryo jambo urikuye mu Kigiriki so dufite abahanga rero baridufashije bagiye babikora bandika na Bibiliya ziri direct ziri translated ziri direct ku buryo bishobora kugufasha n'ubundi buryo bubaho nuko hariho ama Bibiliya yitwa Linear Bibles usanga ushobora kureba ushobora gukika ku ijambo rikaguha ubusobanuro bw'Ikigiriki ziri soft urakirika ikaguha ubusobanuro bw'Ikigiriki so ndayifite kuri na telefone yanjye so usanga hariho ubwo buryo ariko noneho wenda kadusubire kuri Bibiliya yose ni ukuvuga ngo muri canonization mu gutoranya ibitabo biri bujye muri Bibiliya hari ibitabo Kiliziya Gatolika yatoranyije yo igira n'ibindi yongeramo mu gihe muri information bo batigeze babyemera muri information rero hari ibyo bahise Bibiliya dufite Bibiliya yera impamvu tutabona muri ibitabo bya Menesi yacu nuko reformers barimo ba Martin Luther n'abagenzi be babonye ko ibyo n'ibyo bidafite umwimerere w'ijambo ry'Imana bidafite umwimerere w'ijambo ry'Imana turanye igitabo hari impamvu nyinshi zabaga zabiteraga ni ukuvuga ngo bagombaga ikimwe mu bintu wenda dushobora twakumva vuba ni ukuvuga ngo niba hari ibyanditswe mu isezerano rya kera hakaba umuntu nka Paulo wenda afashe nk'urwandiko atangiye kwandika akagira imvugo akoresha yo muri cya gitabo cyo muri rya sezerano kera cyangwa se undi mwanditsi mugenzi we akandika akavuga dufate mu rugero nka Petero mu gice cya mu rwandiko rwa kabiri avuga kuri Paulo akavuga ku byo yanditse akavuga ko ari ibyanditswe byera akavuga ko Imana yamuhaye ubwenge akavuga kuri niba akotinze burya akavuga ku byo Paulo yanditse automatically ibyo Paulo yanditse kubera ko abaye undi muhamya ubihamya bihita byemerwa so hari izindi mpamvu rero ntari buvuge n'urugero ngwaye no kuvuga ngo byagomba ko bifitanye isano yego nabwo bafite aho biva bijya kugira ngo muravuga iki ngiki kivuga gutya ukurikiye n'iki turabona gihura gifite umwimerere cyangwa se gifite isoko cyangwa se kiragaragaza umurongo w'ubutumwa bwiwe cyangwa se w'ijambo ry'Imana utavangiye bagahita bafata icyo gitabo bakagishyira mu bindi bakakibara nk'igitabo ariko iyo bya bitabo bindi biri mu Bibiliya ntagatifu usanga byarashidikanyije so babishidikanyije bavuga ati bingiye ko tubishyira uruhande dusigarane ibyo turishuwa neza turisire neza ko ibi ngibi ari ijambo ry'Imana koko so nibyo rero dufite muri Bibiliya yera cyangwa se Bibiliya ijambo ry'Imana
biri clear kugaragaza ko bibiliya ntagatifu hari ibintu nyine bigaragara n'ibimenyetso byumvikana bigaragaza neza ko atari harimo ibitabo cyangwa se ibyagiye bishyirwamo ibyanditswe twabyita ngo byagiye byandikwa muri iyo bibiliya bidahuye neza no kuri kuko abo ngabo batubwiraga ba Martin Luther King n'abandi batandukanye bagiye bafatanya kwegeranya bibiliya bakoze. Ndagira ngo mutubwire no iyo tugeze ku zindi bibiliya zose hari niba dufite bibiliya yera tukagira n'ijambo ry'Imana tukagira n'ubuhinduzi bw'isi nshya urumva ko ni bibiliya zigomba kuba zitandukanye. Umuntu aze kumenya ijambo ari bwiringire cyangwa se ari busome akavuga ngo iri ni ijambo ry'Imana nkwiye kwizereramo kugira ngo ibyo nizeye imbone binakoreka bigire gute duhitemo tugendeye kuki kubera ko urumva ko bose baranditse kandi ntago dufite naho ikigero cyo kuvuga ngo tuvuge ngo uyu ntiyanditse ibiri byo uyu ntiyatoranije nabi uyu yatoranije neza biraterwa na turagendera kuki kugira ngo tuze kubona bibiliya dukwiye kuba dukoresha. Icyo navuga urakoze cyane kubera icyo kibazo wenda icyo navuga nuko iyo ugereranyije ukareba wenda bibiliya iyo dusanzwe dufite y'ijambo ry'Imana cyangwa se bibiliya yera ukayegeranya na bibiliya ntagatifu cyangwa se n'izindi bibiliya ubona ko hari umwihariko w'iyi bibiliya dusanzwe dukoresha tumenyereye ya bibiliya yera cyangwa se bibiliya ijambo ry'Imana. Ndavuga ndimo kuvuga mu mubare w'ibitabo cyangwa se mu bwoko bw'ibitabo birimo umwihariko urimo nuko ibi bitabo birasa ku ntego kuba authors kubanditsi babyo ku buryo abo banditsi ubona ko nta gushidikanya babageraho. Dufate nk'urugero nta muntu washidikanya kuri Pawulo ntabwo washidikanya kuri Pawulo ko Pawulo yahamagawe n'Imana kandi se yanditse kandi byanditse ari ibintu Imana yamwishuriye. Wenda mfata undi muntu ntabwo umuntu yashidikanya kuri Petero ntiwashidikanya kuri Yohana. Hari abantu washidikanya ariko abo ngabo ni abantu udashobora kubashidikanyaho. Tugiye mu isezerano rya kera bari abantu bose mu isezerano rya kera ni abantu udashobora gushidikanyaho kuko ni abantu babayeho n'abayuda n'ubu ngubu bakemera kuko nicyo gitabo cyari kiriho na mbere. So hariho uburyo bwo nyine ushobora kumenya kubona ko ibi bitabo bifite umwimerere wabyo kandi ugaragara. Icyo ni uburyo bumwe. Uburyo bwa kabiri ni cya kintu navuze cyo kuba wakora wajya muri original Greek original byanditswe gute gukora ubushakashatsi. Niyo navuze ngo twebwe tugerageza muri minisiteri tugerageza uburyo bwose bushoboka gufasha abantu gusubira ku mwimerere w'intumwa kureba uburyo bakoraga ibintu n'uburyo bigishaga n'inyigisho bigishaga gute n'ibiki bakoraga. So ibyo rero ni bimwe mu bintu bigufasha kumenya ni ikihe gitabo ngomba guhitamo ni imyizerere ngomba gukurikira kuko hari nk'abantu bakoze banditse ya bibiliya batonje bya bitabo ntabwo babitonje bashingiye ku idini runaka ntabwo babitonje bashingiye ku myizerere runaka nk'uko wenda dubona nk'ibyo ngibyo icyo gitabo gishaka n'umvise ntabwo nari nkizi cyangwa bibiliya ngo y'isi nshyashya ubuhinduzi bw'isi nshyashya. So nahise numva nubwo utansobanura utavuze ba nyiracyo ngo nahise numva ba nyiracyo ariko icyo nshaka kuvuga ni iki hariho abantu bagiye bakora ibintu bishingiye ku myemerere yabo kuri doctrine yabo badashingiye kugushaka kuha abantu ukuri. Reka ngo ukuri wowe hitemo ukuri nshatse kugushyira mu murongo wanjye niyo twigishije ijambo ry'Imana ntabwo turi kugukurura kugira ngo wiyuzere ibyo twizera tujya gushyira ukuri imbere. So when you choose ufite uburenganzira bw'ida ngo ibintu ndabyemeye ibisimbyemeye ni uburenganzira bwawe ariko umuntu amenye ukuri. So bano hari uburyo bagiye bikora muri context y'imyemerere yabo. Dufate na nk'iyo bibiliya ushobora gusanga hariho nk'abantu bafite imyizerere runaka y'isi runaka ukuntu imeze y'ubuhanuzi runaka bashaka kukwigisha ngo niba ushaka no kubimenya neza hari n'agatabo runaka kari bigufashe kanditswe na runaka. So ugasanga iyo mikorere kugira ngo akenshi niyo wicaye gushaka kugira ngo ubabwire reka tuganire kuri bibiliya yonyine tuvuge kuri bibiliya yonyine arakubwira hano hari agatabo niyo gusoma agatabo iki mu by'ukuri hari abajya bigeze kuza bamenye gutyo baza kumbwira ngo none rero niba mushaka ko tuganira
Bibiliya mushyiranga utavuganye ubushyire hirya twebwe tuganire ku ijambo ry'Imana gusa uko niryo ryatuyobora. So abantu bashaka kugucisha panya kunyuza mu zindi nzira bakakwereka ko Bibiliya ariko hari n'undi muntu wavuze ibi n'ibi utari mu byanditswe byera, hari undi muntu twizera uwo ngo barimo kukuyobya. So icyaba cyiza nuko wowe wafata Bibiliya, hari uburyo twagufasha ushatse kubimenya, uburyo ushobora kwinjira muri Bibiliya ukamenya ukuri udahuzaguritse utayobye. Uburyo bwo kugufasha burahari, inzira nyayo irahari. Paulo niwe yandikira Timotheo, aramwandikira mu gice muri Timotheo wa kabiri, rwandiko yanditse Timotheo rwa kabiri igice cya 2:15 avuga ngo ugire umwete wo kwishyira Imana ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa, umukozi udakwiye kugira ipfunwe, ukwiranye neza ijambo ry'Imana. Bibiliya cyongereza bivuga ngo study and be eager to do utmost to present yourself to God approved, a workman who has no cause to be ashamed, correctly analyzing and accurately dividing the word of truth. So like nikuvuga ngo iyo rightly dividing mu Kigiriki ni jambo bita orthotomeo rivuze gushyira umurongo hagati, uri direct, kugabura neza. Nubwo tuvuge niba ugiye gukata nk'ikintu ukarombereza hagati neza udacije utayobye gutya, ni ryo jambo orthotomeo, nubwo urakata hagati. Pawulo arimo gukoresha iryo jambo nk'umuntu wabuhaga amahema yari azi ibyo arimo kuvuga. Arimo kuvuga mu rwego rw'ubutekinisiye. Niba ushaka kuboha ihema ugomba gukata ibipande bikwiye neza ku buryo mujya guhuza rya hema riza gufitinga neza rikavamo risa neza. So nicyo nimo kuvuga ati niba ugomba gusoma ibyanditswe rightly divide, menya ibitanduka aho ibintu bitandukanira, menya aho bitandukanira aho bihurira, reka kuvangavanga ibintu, reka kuyoragura. Ni buryo utandukanye ibintu, uca akarongo umenya akantu karongo kari umenye ufata iki ngiki ugihuza gute n'iki kikabyara ikintu ukakibona neza. Akoze cyane nde kugenda numva ubusobanuro muri kuduhari bwiza cyane. Ndagira ngo mbibutse ko hano turi kuri D9 Ministries TV and Radio Online, turi mu kiganiro nakwita ngo niga Bibiliya mu Kinyarwanda niko nagerageza, cyangwa se tuganire kuri Bibiliya, Hard talk to Bible, cyangwa se Hard talk debate kuri kubyanditswe, cyangwa se kuri topic twabazaniye. Turi kuvuga hejuru ya topic ivuga ngo ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana, cyangwa se ese Bibiliya twavuze ngo ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Reka twongeraho akajambo kitwa ese Bibiliya yera ni ijambo ry'Imana mu by'ukuri. Ndagira ngo JP utubwire, aravuze ngo menya aho ibintu bitandukanira n'ibindi. Muri Bibiliya tubonamo ibintu byinshi bigiye bitandukanye bishobora gutera abantu kugira kugira confusion kuri ibyo. Ugasanga bari kuvuga hejuru y'ubuntu bakagaruka hejuru y'umubatizo, bakavuga mbese ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Kandi ugasanga n'igitabo hari n'ibitabo usanga nyine bivugaho byose. Usanga igitabo ni kimwe ariko kira kibivugaho byose, n'imirongo isa nkaho ijya kwegerana ukuntu. Abantu bayisobanura rero bagasa nkaho bacanga abantu. Dukora iki kugira ngo dusobanukirwe Bibiliya neza uko yanditse, cyangwa se neza icyo ijambo rigendereye kuvuga? Murakoze cyane. Nta buryo runaka cyangwa se navuga ngo iyi nzira niyo ngo uzamenya uvuga ukuri cyangwa utavuga ukuri. Ariko n'ubundi inzira ni imwe yonyine, ni na Kristo yavuze ati ni ngewe nzira imwe y'ukuri ikujyana kwa Data. So rero no kuvuga ngo ni kumenya iyo nzira nyine Kristo ashyizeho inzira imwe, ni we wenyine, urumva ni we wivugaga ati nawe ni ngewe nzira y'ukuri n'ubugingo. So rero niba ari we nzira y'ukuri n'ubugingo, noneho shaka iyo nzira nyine yashyizeho, Kristo yashyizeho. Numenye iyo nzira ya Kristo yashyizeho, abandi bazaza bavuga ibindi bitari Kristo cyase bitari we nyine nkuko yasize abivuze, uzamenya neza ko batari kuvuga ibitari, bari kuvuga ibihabanye n'ibyo Kristo yavuze. So inzira nta yindi nakubwira, ni ukumenya Kristo icyo yarashatse kuvuga ubwo yavuga ati ni ngenzira n'ukuri n'ubugingo.
so ngewe nta yindi nzira nakurangira navuga ati se ngo ugende uyishake muri iki gitabo se cyangwa se ushaka kino gitabo oya ni Kristo wenyine kandi Bibiliya yera cyangwa se Bibiliya ntagatifu Kristo niwe wuzuyemo niwe gitekerezo cy'Imana nyine kuva isi yaremwa so rero icyo gitekerezo nicyo cyakomeje kuva mu itangiro kugeza Bibiliya yose irangiye mu byahishuwe ni Kristo urimo ni Kristo bavuga so rero utaza rero avuga ibi uza avuga ubundi buhanuzi butari Kristo ubwo urumva nyine abavuga ibyo yakuye ahandi nk'uko yabivuze umuntu akaza azanye amayide yiwe afite ibitekerezo bye ati inzira ijyana cyangwa se inzira y'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana nuko dukurikiza isabato umunsi ni ukuvuga ngo uyu munsi niba uwishe icyo gihe ntacyo uzavugana n'Imana so rero none se ukajya ureba se Bibiliya muri kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe harimo isabato harimo kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe harimo ibintu byinshi ariko muri ibyo bintu byinshi hari umurongo ariwe Kristo nyine so rero nuzo uzana isabato undi akavuga ati nutavuga Yehova ibintu biracika ubwo nyine uzavuga ati nyine buse aba bantu ko bavuga ibitandukanye kandi bose tuzi ko basenga Imana imwe bimeze bite so rero aho ngaho hagiye haza nyine utuntu tumeze nkaho abantu batumva kimwe icyo Imana intention mu gifaransa ni intention cyangwa se intent mu cyongereza igitekerezo kuva isi yaremwa cy'Imana cyari iki so niba umenya icyo gitekerezo uzamenya neza umurongo ukwiriye kugenderaho nk'umukristo ahubwo se ukiri aho nakubaza ese ubona dukeneye imfashanyigisho kugira ngo tumenye mu by'ukuri Bibiliya hari imfashanyigisho ubona dukeneye imfashanyigisho zirakenewe cyane zirakenewe ariko nanone ukamenya imfashanyigisho wifasha kuko imfashanyigisho ni nyinshi imfashanyigisho cyangwa mu by'ukuri ngo dukeneye Bibiliya kugira ngo tuyimenye wenda ikintu imfashanyigisho dukeneye kubanza ngo maternelle primaire direct to Bible dukeneye imfashanyigisho ziri buze kubanza zikatworoshya mu mutwe kugira ngo tuzabone kwakira kuko icyo ndimo ndakubwira nuko umenya nkuko wari ubivuze wabishyize mu mashuri ntabwo umwana iyo agiye muri maternelle bamuzanira umuvugo cyangwa se bamuzanire ngo atangire avuga umuvugo bamubwira A na B na C ibyo babizi kuko nta gusimbuka so rero abantu benshi bakunda gusimbuka sinzi impamvu no mu kumenya Imana hari growth hari ugukura hari ukuvuka nyine nkuko tubivuga umuntu aravuka bwa kabiri iyo uvuze bwa kabiri uhita ujya kurya inyama ntabwo urya inyama niko na Paul avuga so rero ngo nabahaye amata niko Paul avuga ngira ngo abwira bakeya abakorinto abwira ati sinaje mbabwira ibintu bikomeye naje mbaha nyine naje mbaha ibintu byoroshye ibiryo byoroshye so rero urumva Paul yari n'umwigisha mwiza azi abana azi abavutse azi abakuze azi n'abasaza so rero ibyo bintu itarabitandukanya icyo gihe uravangirwa cyane ubu uri umukristo ariko umukristo uri aho ngaho uri mu kirere utazi niba waravutse utazi niba uri umusaza utazi niba waragwingiye ufite ikibazo so rero ibyo ni growth hari ibibanza izo nyigisho zirahari hari ibibanza hari n'ibikurikiraho so imfashanyigisho rwose zigomba kuba zihari ndagira ngo tuze no kugana ku musozo mu kanya gatoya tudakererewe ndagira ngo tugaruke kuri Alex dukeneye inyigisho cyangwa se dukeneye imfashanyigisho nimvuga imfashanyigisho muze kunyumva neza musobanukirwe neza icyo imfashanyigisho ari murabona dukeneye imfashanyigisho kugira ngo tubashe kumenya mu by'ukuri ikijambo ry'Imana cyangwa se Bibiliya yeri icyo ari cyo wenda niba numvise icyo uvuze icyo cyangwa kirimo kubaza ikibazo cyawe imfashanyigisho wenda niba urimo kuvuga wenda dufate nk'urugero nk'uko umuntu wenda ushaka kuba ufite Bibiliya ariko umuntu akaba yakuzanira akandi gatabo kagufasha kumenya Bibiliya korohereza biramutse bimeze gutyo ntabwo byaba ari byo kuko Bibiliya wenda dufate nk'urugero nk'iki cyangwa tumaze gusoma cya Timoteyo urwandiko rwa kabiri Timoteyo cya 2:15 aho Paul avuga kugabura neza ijambo ry'Imana
sintekereza ko Pawulo yabyanditse arimo kumubwira Timoteyo ngo uzashake n'imfashanyigisho ufasha abakristo bawe burimo kuyobora uburyo wabigisha ijambo ry'Imana, ahubwo icyo arimo kumubwira avuga ati nireba mu byanditswe byera urimo gusoma menya gutandukanya ibintu, menya kumenya ati ndava aha ndajya aha ndasoreza hanga ibintu bimeze gutya. Kuko we dufate nk'urugero nk'uko mwanza Jean Paul yavugaga, Bibiliya ikiri muri Bibiliya ni ugushaka kumenya the logic, ijambo ry'Imana ari we Kristo, ni ugushaka kumenya igitekerezo cy'Imana cyabayeho na mbere y'uko isi iremwa. Kuko Pawulo yarimo kubivuga mu gice cya mbere cy'Abaefeso, igice cya mbere muhere ku murongo wa 3 kugeza ku 6, agaragaza ko hari ibintu Imana yagambiriye kera mbere y'uko isi iremwa. So hari imipango y'Imana, idea, hari logic, hari igitekerezo Imana yari ifite before the creation of the world, mbere y'uko isi iremwa. So icyo gitekerezo rero Imana yari ifite mbere y'uko irema isi nicyo duba dushaka kumenya turimo gusoma Bibiliya. So nta yindi mfashanyigisho, kuko Bibiliya y'ubwana ni mfashanyigisho, ahubwo ikibazo ni kimwe, ni gute ushobora kwinjira muri iyo Bibiliya ukamenya ide cyangwa se igitekerezo cy'Imana muri kiri muri iyo Bibiliya, ukamenya umugambi w'Imana cyangwa se ukamenya Kristo, kamivuga gutyo mu buryo bwo ukamenya Yesu uri muri ibyo byanditswe. Usomye ibyanditswe byera ukamenya kuvuga uti ni Kristo, hano harimo kuvuga Kristo. Ku Bibiliya yose ivuga Kristo, ariko kugira ngo usome ibyanditswe umenye ko barimo kuvuga Kristo n'uburyo barimo kumuvuga n'uburyo barimo kumupresenta, niho harimo umwigisha cyangwa se umuvugabutumwa cyangwa se pasiteri cyangwa se umukozi w'Imana, niho habonera inshingano zo kugira ngo afashe utabizi gusobanukirwa ibyanditswe mu byanditswe byera, amwereke Kristo. Nicyo Pawulo avuga, kuko intego nyamukuru ya Bibiliya Pawulo arayisobanura mu gice cya 4 cy'Abefeso uhereye ku murongo wa 12, asobanura avuga ko twese tugomba gukura tukagera ku kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo. Iyo niyo ntego ya Bibiliya, ni ukugira ngo abigisha intumwa, abahanuzi, abapasiteri bose bigishe, batoze, bayobore abakristo, abera b'Imana kumenya kugabura iby'Imana, kugira ngo twese mu itorero dukuriye hamwe tugere ku kigero gishyitse. Ni ukuvuga ngo niba itorero ritari ryagera ku kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo, ikibazo ntabwo ari abakristo, ikibazo ni abigisha ijambo ry'Imana. So ni ukuvuga ngo hagomba kuba abigisha ijambo ry'Imana basobanura Kristo, bagaragaza Kristo, kuko Bibiliya ni nka miroir, ni nka miroir. Iyo ureba muri Bibiliya ukareba ibiri muri Bibiliya, uba ugomba kwisobanukirwa, gusobanukirwa na Kristo. So niba utarimo kwisobanukirwa ngo ukure ujye ku gihe cyo kwimenya, ujye ku gihe cyo kujya ku gihagararo gishyitse cya Kristo, you're lacking, hari ikintu urimo kubura. So problem rero, ikibazo kiri rero, ikibazo ntabwo ari ikibazo cy'imfashanyigisho, ahubwo ikibazo ni cy'abantu bagabura iby'Imana cyangwa se bagabura ijambo ry'Imana, ntibaregabure uko bikwiye, ntibasobanure ijambo ry'Imana uko bikwiye. Ni ukuvuga ngo hari uburyo, hari uburyo ushobora ukurikije cyanditswe na Timoteyo tumaze gusoma, hari uburyo ushobora kureba ibyanditswe ngo uti dufate nk'urugero, mfate nk'urugero Yesu mu gihe cy'ubuhanuzi uko bamuvugaga atandukanye na Yesu mu gihe cy'Evanjiri, cyo banditse Evanjiri igihe bandikaga ari muri history, ari mu mateka ahari agenda akora ibitangaza. That's different, ibyo biratandukanye. Uwo Yesu wabaye hagenda akora ibitangaza atandukanye n'uwo Mose yavuze ngo nyuma yanyu Imana izabagukiriza umuhanuzi hagati yanyu neze nkanjye muzamwumvire. Ubu ngo muvuze mu buhanuzi, ariko Yesu amaze kuza arimo kugendagenda ku isi biratandukanye. N'ibyo yakoze biba bitandukanye. Nyuma amaze gupfa, amaze kujya mu ijuru, na nyuma yaho ngaho uwo Yesu amaze gutyo wicaye iburyo bwa Data atandukanye na Yesu wo mu mateka wagenze Yerusalemu. So wadana ngo ugomba kumenya ese Yesu muhanuzi, Yesu mu mateka, Yesu w'ubwiro bwahishuwe ari Pawulo yigisha cyane, Yesu ubwiro bwahishuwe ninde, ameze gute, akora gute, abaye bate, Yesu wazutse ameze gute. So aho ngaho rero akenshi twigumira hano mu mateka no mu byahanuwe, ariko hano abenshi ntabwo tuhaza.
hano mu bwiru bwahishuwe ntabwo tuhaza so ubwo ni urugero nari ntazi ni ukuvuga ngo niba ureba muri bibiri ugomba kumenya itandukanye ry'ibyo bintu hari n'andi matandukano wenda umuntu yavuga wenda akamvuga urugero rumwe rwonyine natanga urugero iyo umuntu avuze ngo isezerano rya kera isezerano rishya bitangira hehe kandi birangiriza hehe isezerano rya kera rirangirira hehe isezerano rishya ritangira hehe icyo kibazo nkunze kukibaza abantu benshi ubwa mbere tugihura dushaka kuganira muri ry'Imana icyo kibazo nacyo kubaza isezerano rya kera rirangirira hehe isezerano rishya ritangira hehe ikintu bazakubwira umuntu wese azatakubwira azakubwira ko isezerano rishya ritangira kuri Matayo 1:1 Matayo igice cya mbere umurongo wa mbere blank space ahubwo blank space ntabwo bayizi bayiye kuko ntabwo bayizi atakubwira ati rwose ni Matayo 1:1 isezerano rya kera rirangira kuri Maraki igice cya 4 umurongo wa 4 akakubwira. But that's not true. Kuko niba umuntu akubwiye ngo isezerano rishya ritangira hehe ugomba kubanza gutegereza isezerano ubundi niki isezerano niki kuko isezerano ntabwo rishobora kuba isezerano ritabaye isezerano isezerano ryabaye sinye ryasinyeho tuvuge itegeko ntabwo riba itegeko nyakubahwa perezida atari yasinyaho ni ukuvuga ngo perezida nyakubahwa perezida wa repubulika yasinyeho nibwo itegeko ako kanya ritangira gukora iyo rikiri mu nteko niyo riri imbere ku meza ye riri ku meza atari yashyiraho umukono ntabwo riri effective niyo waryishe ntabwo ntawuguhana ariko kimara gusinyaho gutya nubwo waba utarizi rirakora riraguhana ntabwo nari mbizi ryamaze gushyirwa umukono mujya mubona ibintu muri iki gihe cya corona igihe inama y'abaminisitiri yemezaga ibigomba gukurikizwa bahita bavuga ngo birakurikizwa uhereye inama igihe bishyiriweho umukono so ni ukuvuga ngo saa 3 niba risohotse saa 3 mwese mugomba kuryubahiriza mwaba murizi mutarizi mugomba kuryubahiriza so ni uko ngo bimeze icyo ngicyo gusobanurira ko isezerano rishya ridatangira kuri Matayo 1:1 ahubwo ritangira ku musaraba kuko isezerano rishya ryatangiye ari uko Yesu apfuye amaraso ye niyo sinyatire y'isezerano rishya so Yesu atari amena amaraso rero nta sezerano rishya dufite turacyari mu isezerano rya kera amaze kumena amaraso nibwo isezerano rishya ritangira so ubwo ni urugero rworoshye nakubwira ni ukuvuga ngo niba uri umwigisha w'ijambo ry'Imana ugiye gufasha abantu kwiga ijambo ry'Imana no kumenya ijambo ry'Imana menya uburyo unavigatinga cyangwa se winjira muri Bibiliya kugira ngo ufashe abantu ugabure neza ijambo ry'Imana abantu bakure bagere ku gihagararo gishyitse cya Kristo. Ese Papa Alex ndagira ngo utubwire Bibiliya ijambo ry'Imana ririho hatariho ubuzima cyangwa Bibiliya ijambo ry'Imana ririho kuko hariho ubuzima? Wenda ikibazo wenda baje ntabwo ntubise neza. Ese Bibiliya ijambo ry'Imana cyangwa se Bibiliya yera bya bindi twahoze dusobanukirwa kare biriho hatariho ubuzima cyangwa biriho kuko hariho ubuzima? cyangwa se iryo jambo rirakora mu buzima cyangwa mu buzima butariho n'ubundi naryo ntari Okay. Urakoze cyane ndakumva aho kuganisha reka ngusubize muri ubu buryo. Bibiliya ijambo ry'Imana rihishura ubuzima ufite. Ni ukuvuga ngo ubuzima burahari ariko kugira ngo ubwo buzima bumenye nuko ugomba gusoma Bibiliya. Dufate mu rugero ufite ababyeyi simbizi niba bafite ariko niba ufite ababyeyi uri umwana mu rugo papa wawe ntabwo uzi ibyo ateganya ariko yasinye wenda umurage amaze gusinya umurage awuha lawyer uwo murage urahari ariko ntabwo uzi nta nubwo uzi ibyo papa wawe yaguteganyirije ariko urahari umurage urahari nawe urahari ariko nta access ushobora kugira kuri uwo murage kuko nubwo umurage uhari papa yanawusinya yawaye lawyer ntabwo ushobora kujyaho access mbere yuko we asaza ngave mu isi cyangwa se mbere yuko wowe umenya uhabwa so ntabwo ushobora kubumenya so iyo utari wabumenya rero Bibiliya ivuga ngo iyo umuragwa akiri umwana mwana wawe atandukanye n'umugaragu ahubwo ashyirwa mu bisonga akabwa ibisonga bikamurera so nta batandukanye n'umugaragu kuko ntabwo azi umurage we kuko ni umwana
ariko Bibiliya ikidufasha n'icyo wenda twirutse nako iyo umaze gukura ukagenda nasubiraho gatoya ku mwana w'umuragwa iyo ugenda umenya umurage wawe ni kugenda umenya uhuriwe no kugenda ukura suko ariko ari bwo bibonye byari bisanzwe bihari ahubwo nibwo bimenya so niyo mpamvu rero dusubiye kubyo warubajije ngo Bibiliya iriho kubera ko hari ubuzima cyangwa ubuzima buriho kubera ko hari Bibiliya oya Bibiliya iriho kubera ko hari ubuzima kuko ubuzima ni Kristo ubuzima ni Kristo ahubwo Bibiliya idushyishurira ubwo buzima twahawe muri Kristo so nicyo twiga tugakura muri ubwo bumenyi tugakura muri iyo knowledge tugakura muri ubwo kwisobanukirwa no gusobanukirwa Kristo kugeza igihe tugera ku gihagararo gishyitse murakoze Bibiliya ijambo ry'Imana hano mu gitabo cy'Abagalati ibice 3 ku murongo wa 8 kugera ku murongo wa 10 yaravuze ngo kandi ibyanditswe byamenye bitaraba yuko Imana izatsindishiriza abanyamahanga kuko bizeye bibwira Abrahamu ubutumwa bwiza bw'ibitaraba biti muri wowe n'amahanga yose azaherwa umugisha nuko abiringiye kwizera abahanwa umugisha na Abrahamu wizeye 10 natinze aravuga ngo abiringiye imirimo itegetswe n'amategeko bose nibivume iyo ni a b hagakomeza akavuga ngo kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikurikize Tora ni ibitabo bya Mose bihuze isezerano rya bihuze ibi bintu n'ubuzima dukwiye kuba icyo ni ikintu gikomeye cyane iyo challenge kuko hari ibintu byinshi muri ayo magambo uvuze hari ibintu byinshi wenda sinzi ko twabisoze umunsi ariko wenda akambivuge mu ncamake njyagiye kuvuga mu ncamake iyo bavuze ngo iyo Bibiliya ivuze ngo abiringiye imirimo itegetswe n'amategeko nibivume kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira gusohoza byanditswe icyo arimo gushaka kuvuga ni iki nuko bidashoboka kanongere mbisubiremo kugira ngo byumvikane neza nuko bidashoboka kuzuza amategeko 100% nta n'umuntu n'umwe uhereye no kuri Mose ubwe wayanditse wahawe Bibiliya ivuga ko yahawe n'Imana ari na Mose ubwe yaramunaniye yitiriwe yaramunaniye ndaguha urugero Imana umunsi umwe yamubwira ngo Mose jya kuri rutare ubwire ruriya rutare ruzane amazi abisiraheli bamwe kuko bari batakambiye Imana bavuga ko bafite inyota Mose ageze ku rutare aho kugira ngo arubwire ararukubita ntiyanarukubita rimwe arukubita kabiri aho ngaho n'Imana imubwiye ngo kubera ko utanyubahije imbere y'Imana nukuvuga ngo yishe itegeko rya mbere ryo kubaha Imana so yananiye kubaha Imana ko Imana yamubwiye ngo ubaha Imana yananiye kuyubaha abananiye kuyubaha Imana kubera ko utanyubahije imbere y'Abisiraheli nawe ntabwo uzabona igihugu cy'amasezerano uvuga ngo Mose yishe itegeko ry'Imana Imana yamubwiye icyo agomba gukora yanga kugikora agikora uko ashatse ikibagirenze kuri ibyo ngibyo nuko abantu bumva ko yakubise ku rutare gusa bagategeza ko kuri aho ngaho bigarukira Pawulo arimo kwandika kuri urwo rutare yavuze gutya yavuze ngo kuko bose banyoye kuri cya gitare cyabakurikiraga kandi icyo gitare cyari Kristo uzi icyo bose yakoze yakubise Kristo inshuro ebyiri kandi bidashoboka too much no oh my god yakubise Kristo bigaragaza ko Kristo yagomba gupfa inshuro ebyiri ukurikije Mose which is impossible bidashoboka yarubwiye ngo vuga ijambo ryanjye wowe nakugize nk'Imana imbere ya Farawo uri n'Imana speak the word vuga ijambo urutare bazana amazi yanga kumva iby'Imana amubwiye akora ibihamanye akubita Kristo inshuro ebyiri ndakugarukaho ijambo ry'Imana ni amahame cyangwa se Bibiliya yera ni amahame ni kubyemera oya rwose ntabwo ariko mbyemera ijambo ry'Imana ntabwo ari amahame abaye ari amahame
ni ukuvuga ngo hari ibyo twakabaye dukora noneho tukabona ibihwanye n'ayo mahame nyine gukurikiza ayo mahame akaba ari byo nyine bigenga ubuzima bwacu ariko ugiye gusanga no ubuzima bwacu ntabwo ubuzima bwacu bugengwa n'amahame ahubwo bigengwa n'ibyo wowe wizera ni ukuvuga ngo niba wizera ko ushobora kuba ukora ukabona ibivuye mu maboko yawe ni ukuvuga ngo ni ibyo wizera nyine ukumva birahereye mu mutwe hanyuma urabikora so rero ntabwo ari amahame kuvuga ngo urakora iki urahabwa iki ntabwo mbifata ko ijambo ry'Imana ariko bimeze ahubwo ijambo ry'Imana ni ukumenya iyo mitekerereze y'Imana hanyuma wamara kugira iyo mitekerereze y'Imana hanyuma iyo mitekerereze ikagenga ubuzima bwawe sinzi niba uri kubyumva ntabwo Imana yigeze ishyiraho amahame ngo urakora iki ngo hanyuma bigende gutya ntabwo ariyo orientation y'Imana Imana yashyize igitekerezo ari cyo Kristo ijambo ryavuga ngo mugire kwizera nako mugire gutekereza kwari muri Kristo uko Kristo yari ameze so ni ukuvuga ngo icyo dukwiriye gukora ahubwo ni ukumenya icyo gitekerezo cy'Imana cyari iki ni iki Imana yashaka ngo ni gute Imana yashaka ngo umuntu amere atekereze gute agende ni ikihe kintu yashakaga hanyuma niba kubitekereza biraba ubuzima bwawe then ubuzima ukore ibyo ngibyo nyine icyo gitekerezo cy'Imana nyine kikubwira ntabwo ngiye ntekereza ko ari amahame niko abitekereza ijambo ry'Imana ntabwo ari amahame ijambo ry'Imana ni ubuzima ntabwo ari amahame Yesu agera kuri Yorodani ahasanga Yohana tubikoreye kugira ngo tugire gute dusohoze ibyahanuwe amategeko ibyanditswe irindi avuga ngo inzira ijya mu ijuru ngo naho uzigera ijya kwa datagize ko atamujyanye kuko niwe nzira n'ukuri n'ubugingo ese kugira ngo tujye mu ijuru biradusaba kubaho ubwo buzima cyangwa biradusaba kubahiriza iryo hame ryo kwizera Kristo wenda ubona ari ikibazo banje kubaza wenda kangerageza wenda kuhuza icyo urimo gushaka kuvuga ijambo ry'Imana ntabwo ari amahame tubikorera ibindi kugira ngo dusoze gukiranuka kose ndimo kumva aho urimo gushaka kuganisha ukuntu nabisobanura nuko ijambo hari ibintu byanditswe mu isezerano rya kera wenda dufate wenda uhereye ku byo twahoze turimo kuvuga by'amategeko n'iki byose byubahiriza abubahiriza amategeko cyangwa se mu itegeko n'amategeko ari bivume nkuko nabivuze ntabwo bishoboka ariko impamvu nini ikomeye niyingiye muri ibyo byose nuko ibyanditswe byose mu isezerano rya kera ari ibyanditswe na Mose ari ibyanditswe n'abahanuzi ari ibyanditswe muri Zaburi byose byavugaga ku muntu umwe ni Kristo niyo mpamvu Yesu arimo kubivuga muri Matayo 5:6 arimo kuvuga ngo ntabwo naje gukuraho amategeko ahubwo naje kuyasohoza exactly abantu benshi bakunze kuvuga gukoresha iryo jambo bakavuga ngo kubera kutabimenya cyangwa se kukotinga nabi byanditswe bakavuga ngo Yesu ntabwo yaje gukuraho amategeko ahubwo yaje kuyakomeza ntabwo Bibiliya ivuga kuyakomeza ivuga kuyasohoza to fulfill ntabwo naje gukuraho amategeko ahubwo naje kuyasohoza so kubera iki avuga ngo sinaje kuyakuraho naje kuyasohoza akanavuga ngo ntabwo itegeko rizavaho n'inyuguti n'imwe cyangwa akitso ngo kugeza byose bisohoye impamvu arimo kuvuga ntabwo arimo kubyumva barimo gutegereza ko arimo kuvuga ngo ayo mategeko azakomeza kubaho niko barimo kubitekereza iyo ubisomye utegereza ko Yesu arimo kuvuga ngo aya mategeko azahora biteka ryose ntabwo icyo Yesu arimo kuvuga Yesu arimo kuvuga ngo kubera ko ari jyewe waje kuyasohoza nimara kuyasohoza yose amategeko azaba arangije akazi kayo kuko amategeko yose appointinga Bibiliya ivuga ngo yabaye umushorera utugeza kuri Kristo amategeko ari umushorera utugeza kuri Kristo iyo umuntu agushoreye akakugeza ahantu aho agomba kujya kuko ushaka gukomezanya na wa mushorera kandi wageza aho wajyaga so ni ukuvuga ngo amategeko yagushoreye umuntu yagushoreye arakuzana niba nk'ubu nza aha ngaha nateze moto
umumotari yaje ahingeze aha ngaha akazi ke kari karangiye ndi mwishyura yagenda ntabwo twagomba gukomezanya mu kiganiro kuko we akazi ke karakunzana akangeza aha ngaha so inkiko yashoreye abantu abageza kuri Kristo amaze kuza hakurikiraho ubundi buzima butandukanye kugira na Kristo kuko Kristo ubu ngubu niwe uriho niyo mpamvu Pawulo avuga ngo si jya ukiriho ahubwo ni Kristo uriho muri jye so niyo ubwo buzima mbaho ntabwo ari ubuzima bwanjye ahubwo ni Kristo ni ubwa Kristo so icyo ntushaka kuvuga ni ikintu ngo amategeko nako ijambo ry'Imana ntabwo ari amahame do's and don'ts ntukore ahubwo ni ubuzima ubaho ubwo buzima ni ubuzima Kristo aguha ugomba kubamo ukabwizera ukabugenderamo ukabwishimiramo ni ubuzima bw'umudendezo ugaragara muri Kristo kuko Kristo atanga umudendezo ntabwo umudendezo wo kwiba cyangwa kwica ni umudendezo wo kuba unezerewe wishimye niyo witwa inkuru nziza by the way niyo witwa inkuru nziza ikintu cyose wumva cyaba kivuzwe n'umukozi w'Imana wawe wese nicyo tubuzaniye umunezero museke ngo wishime ntabwo ari inkuru nziza iyo ni inkuru mbi inkuru nziza nizana umunezero ukishima kuko ni inkuru nziza so ni ukuvuga ngo ubu ni ubuzima ijambo ry'Imana ni ubuzima kuko ni Kristo ijambo ry'Imana ni Kristo niwe buzima bwacu Pawulo yaruga ngo Akorinto Bakolosayi igice cya 3:4 avuga ngo Kristo kuko ari we buzima bwanyu niyerekanwa nawe muzerekanwa musa nawe n'uri mu bwiza so icyo ni ukuvuga ngo Kristo niwe buzima bwacu biye cyo ngize ngo Christ who is your real life nuko nibwo buzima bwanyu nyabwo niyerekanwa nawe muzerekanwa musa nawe muri mu bwiza so icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo amategeko cyangwa se ijambo ry'Imana ni ubuzima ntabwo ari amahame ni ubuzima ubamo nk'uko ubayeho kandi ukabwishimiramo ukabugenderamo ukabunezerwamo tubaho gute muri ubwo buzima bwa Bibiliya tubaho gute muri ubwo buzima kugira ngo tubashe gusohoza gukiranuka kose nk'uko Bibiliya ijambo ry'Imana ribivuga iyo uvuze gusoza gukiranuka kose ngaho ushyizemo karimo gushaka kunjyana ahandi hantu ntabwo gushaka kujya tubaho nyine gute kugira ngo tunezeze uwo nguwo watujye kugira ngo tunezeze icyadutandukanije n'amategeko tukaba turi mu yindi nzira wenda kamivuge mu buryo bworoshye uburyo bwonyine ushobora kubaho umunezeza ni uburyo bwo guhora umwibonamo nugora ubona umwibona mbese amaso yawe akabora abona we kurusha uko wowe wibona ukabona we muri wowe iyo Pawulo avuga ngo si jya ukiriho he has lost himself yari yitakaje we ntabwo akibona abona Kristo muri we nubwo uburyo bwonyine ushobora kuba muri ubu buzima bwo kuri iyi si ukabaho unezerewe uri mu Kristo uri kuri dimension y'ikigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo nuko ugenda wibonamo Kristo turi kuganira kuri ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana niyo topic twari dufite kuri uyu munsi ndagira ngo tuze gukonkrira cyangwa se tuze gufata umwanzuro kuri iyi topic wenda bizaterwa namwe cyangwa se biraterwa natwe ubwacu igihe tubona kuko bikenewe dushobora gukora ikindi gice ariko nkiri kumwe na Jean Paul ndagira ngo tubwire any message kuri iyi topic twaganiragaho mwakoze iyi message wenda natanga ku bantu nuko bakomeza kugira umwete wo gusoma cyane kuko mu gusoma byinshi nibwo umenya byinshi hari imvugo ntajya nemera wenda mbere narayemera ariko ntabwo nkiyemera ivuga ngo numenya byinshi ngo nibwo uzabazwa byinshi ariko nagira ngo nkure iyo ntuza ntugire ubwoba bwo kugira ngo usome byinshi soma byinshi hanyuma nubazwa nyine uzabibazwa ariko ntabwo nibaza ko nta rukiko ruhari nta ngaruka zihari ngira ngo wenda niyo mvugo n'abantu wenda baba hakurya iyo ngiyo bashaka kugira ngo ntihagire ibintu tumenya ariko nakubwiza ukuri ngewe ntabwo navuga ngo ibyo nzi wenda nuko nabikuye ku muntu runaka cyangwa se n'abantu nibyo barigisha ariko wenda no gusoma ibitabo no gusoma Bibiliya ni ibintu
byiza niyo message wenda natanga nuko abantu bakwihatira cyane gusoma kugira ngo bamenye n'aya mateka y'ibintu bizera ibyo ari byo. Niba tumvishije ko ko ijambo ry'Imana ni ubuzima, so no kuvuga ngo ibyo uzi nibyo nyine bikubera ubuzima, ibyo uzi mu ijambo ry'Imana nibyo bikubera ubuzima. So rero niba nta kintu uzi ushobora guhagarara ukavuga ngo iki kintu ndakizi, ubwo waba uhagaze nyine nta hantu waba uhagaze muri make. So rero message niyo natanga yo kugira ngo abantu basome cyane bihugure kugira ngo bumve byinshi mu byo ijambo ry'Imana rivuga. Papa Alex, turigona ku musozo, ese birana ijambo ry'Imana twamaje kubona igisubizo cyabyo, ariko message gira iyi message usigira abantu. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane ku bw'uyu mwanya nyine mwaduhaye kugira ngo dushobore kuganira kuri topic. Nkuko topic yari imeze nyine twibaza ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana cyangwa se atari ijambo ry'Imana, twabisobanuye, ariko message wenda naha abantu nuko bibutsa ko Bibiliya nk'igitabo ko twabisobanuye cyangwa se ibitabo byashyizwe hamwe, byanditswemo ibyanditswe byera, kandi ibyo byanditswe byera bihishura ijambo ry'Imana ari we Kristo. So nabahugurira rero cyangwa nkabakangurira ko bakomeza gusoma ibyo byanditswe byera, ariko batarimo gushaka kureba inyuguti zanditsemo cyangwa se wino y'umukara yanditse ku mpapuro z'umweru, no kumva wenda amakuru asa naho aryoheye ibitekerezo byabo gusa, ariko bagashaka kumenya logic cyangwa se logos cyangwa se ijambo ry'Imana, ide y'Imana iyo Kristo muri biriya byanditswe byera. So ni ukuvuga ngo tugerageze uburyo bwose bushoboka nk'abantu bashaka kumenya Imana, gusoma ijambo ry'Imana, gusoma Bibiliya dushaka kumenya igitekerezo cy'Imana, dushaka kumenya Kristo, kuko niwe jambo ry'Imana ry'ukuri. Nkuko yavuze ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, niwe dukwiriye gushaka. Nitumumenya tuzamenya data, nitumenya data natwe tuzimenya. Ndumva ariyo message badukurikiye, kandi ndizera ko bizabafasha. Murakoze cyane. Yes, turabashimiye cyane kuba mwadukurikiye. Nge nari Edikefa, naho ikiganiro cyari Hard Talk Debate mu ijambo ry'Imana. Twe dufite topic ivuga ngo ese Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Ndabashimiye hano ni kuri B9 Ministries TV and Radio. Imana ibaho umugisha. Twari ku itorero rya Church of God World Mission in Rwanda. Imana ibaho umugisha. Reka dusubire ubwo tuzaba tubonye ayandi mahirwe yo kongera guhura namwe tuganira amagambo y'Imana.